Niko Joye, kuva mu gitondo kugera saa 5 nibwo ugikubura. Ako se papa, ubu natinze? Udatinda se? Kuva mu gitondo kugera saa 5 wari uri kivoma hariya hepfo. Ntanatetse. Genda, niyo ushyira imbere utekera mu myanda, ukunama neza, ugafata inkono ugashyiraho imyanda ikiri imbere y'umuryango. Think say they wise. Menya ariko ibiryo ari byo bya mbere. You are a mumu man. Ese nzakubwira ryari kugira ngo ibiryo ujye ureka kubishyira imbere? Jesus! Papa, mbabarira, ntabwo nzongera. Gushyira inda imbere Yesu, sinzongere kugusangana umweya aya masaha ngo urimo urakubura. Azajya ahora anoteza Yo, anoteza sorry, uko yo. bwije n'uko bukeye. Kugira ababyeyi batoteza umuntu buri munsi nabo aha. Ibiryo watetse se biri? I don't want peace. Wumva se ibiryo batabishyira imbere, urimo urambaza iki? Ariko abana b'iki gihe musigaye musuzugura. Apostle, we hear of this. Uratinyuka ukambwira gutyo nta n'ubwoba? Think say they wise. Ntabwo mfite, kuko nzi yuko ibyaraye nabiri. Mumu man. Wowe rwose ndabizi, uba wiriwe uhekenya ibijumba rwose n'imyumbati. Reka nkwihorere, nkamwe ni mwebwe ejo bundi batera inda za mundegaho agatuza. Jesus! Mwanera inda yabinyuze mu mwuka se, naba nwita umwana w'Imana se? Kandi niyo naba nwita umwana w'Imana, byahesha umuryango wanjye. Ayo menshi urimo, uretse nguhaye igihe gito. You be mumu. Kuko simpamya neza ko buriya busore mukururukana n'amajoro yawe bwagusiga ubusa. Okay, reka nigendere njye gushyiramo rimwe ibyawe na kariya gahungu ndaza kubi. Jesus! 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 No. Papa kiragiye, reka nihamagarire chéri yongera aze nsure. Aha chéri niyongera kumbwira ngo njye hejuru, njye hasi, ahubwo ni njyewe uramujya hejuru biraba. Maye nka kibaye Ariko umva, ikigoryi. ndamutera inda Noneho nanjye kugira ngo ayintere. Allo chéri. Jesu! Yagiye, ngwino nsure, ndanagukunda. Amenye ako kantu ni kabi. Okay. You think say they Sawa. wise. Narebe reka. No. Kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Cyangwa ngo umucyo. Meze ute se? Meze neza. Ndabona umeze neza. Ndabona umeze neza. Ariko se byayo bimeze bite ubundi? Amakuru. Ariko nari mukumbuye wallahi. Ariko sha ndakubona. Akase njyewe narabikubwiye ubundi man. Ariko se none se ubundi bimeze bite? Meze neza. Ese bya bindi twakoze wumvise bimeze bite mwana? Apostle, we hear of this. Hari ibintu papa yambwiye. Ni ibiki yakubwiye? Yambwiye ngo hazagira umusore unjya hejuru. I don't want peace. None ese tuzaba tubigenza dute? Mbwira ubu. Noneho ndagira ngo abe ari njyewe uzajya ukujya hejuru. I want problems always. Ako kantu sha, ye, ako kantu ubundi ni koko sibyo? Njyewe ubwo ngubwo njyewe nzajya njya hasi, noneho wowe unjye hejuru. Jesus! Ubundi aba ariko Jesus! twigire no mu nzu. Maye nka kibaye ikigoryi no. Bye.